muri iki gitondo umuntu wese wabyutse ari hano mu Rwanda cyangwa n'ahandi waburi nta kindi wabonaga ku mbuga nkoranyambaga ugiye kubona ukabona kuri WhatsApp mu magrupu bamo hari ibintu boherejemo biri mu Rwanda ukagira ngo ni ibihuha nibwo naje gufungura nanone mvuye kuri WhatsApp mfungura urubuga rwanjye rwa Twitter cyangwa se X ngeze kuri X nibwo naje kubona ayo makuru akomeza kugenda kwirakwizwa ariko ndavuga ati wabona ari ibihuha uwa mbere nabonye yari yanditse avuga ngo mwirinde uko bishoboka hari icyorezo cyateye mu Rwanda ariko avuga cyitwa viral hemorrhage fever niko yavugaga ngo ni nka Ebola icyo cyorezo ngo ni nka Ebola uwabaye contaminated 90% arapfa mu minsi itatu uwo muntu yakomeje avuga ngo mu bitaro bya Faisal hamaze gupfa abaforomokazi bagera kuri 7 abandi 6 bari ikimenyetso cy'ambere bari ku kimenyetso cy'ambere abandi 6 bari muri ICU mumbabarire nari nzomye ngwa icu abandi 6 bari muri ICU niko ibyo biho byakomezaga bivuga genda banje kugira ngo nibihuha komeza kubona nabandi bagenda bameze nk'abataginga ministeri y'ubuzima RBC bakomeza babandikira babwira ngo ese ibyo bintu turi kubona ku ma WhatsApp no hirya no hino koko mu Rwanda hari icyorezo cyaba cyahateye kimeze nka Ebola cyangwa se ayo makuru y'ibirwara byaje mu Rwanda bindi bishyashya bimeze bite abantu bameze nk'abari kwa karaporo cyangwa se amakuru kugira ngo dusobanukirwe uko biba biri mu nshingano za ministante kutumenyesha nizo za RBC n'abandi babishinzwe tukamenya ko ari ikibazo gihari bose bakomezaga bameze nk'aho bari kubwira ati mutubwire ni iki gihari gisoma aya makuru njyewe navuze ati ni bya bihuha byo ku mbuga nkoranyambaga ariko muri aka kanya ubu tuvugana ministante imaze gusohora itangazo ministante isohoye ngiye kuri basomera nimara kuri basomera mite nkubwira icyo cyorezo cyamaze kugera mu Rwanda ukuntu ari icyorezo mukwiye kwitondera ya mikino yanyu mukayishyira ku ruhande nagiye mbona imikino mwari mufite muri za corona nkabona barababwira amabwiriza mukayarengaho nta kibazo kuko corona nayo turaza kuyigarukaho ariko iki cyorezo cyaje neza neza ba bantu bandikaga ibintu kuri za X no mu WhatsApp twabonaga ntago bari bari kuri ukuri cyane cyane nk'abavugaga ngo yo icyo cyorezo ni Ebola ntago ari Ebola ariko reka nze tubigereho icyo usabwa ni kimwe gusa kora subscribe ubundi tugendane itangazo ministante imaze gusohora muri kano kanya uryumve neza witonze hashyizweho ingamba y'ini ministante Repubulika y'u Rwanda ministeri y'ubuzima hashyizweho ingamba zo kwirinda no guhangana n'indwara y'umuriro mwinshi iterwa na virusi ya Marburg ubundi nicyo nashakaga kutuganiraho iyo virusi ya Marburg yamaze kugera mu Rwanda ibyo tubibwiye na ministeri y'ubuzima ibyitangazo turabigarukaho nyuma cyari kaba ryo duheraho ndababwira iby'iki cyorezo Marburg leta y'u Rwanda imaze gutangaza ku cyageze inaha nyuma reka duhere ku itangazo Kigali tariki ya 27 Nzeri mwaka 2024 mu bitaro bitandukanye byo mu Rwanda habonetse abarwayi bake bafite ibimenyetso by'indwara ya virusi ya Marburg mu gihe hakorwa iperereza rigamije kumenya inkomoko y'indwara hashyizweho ingamba zo kuyirinda no kuyikumira mu bitaro no mu bigo nderabuzima bitandukanye hatangiye igikorwa cyo kumenya abagiye bahura n'abagaragaweho n'iyi virusi mu gihe abarwayi bakomeje kwitabwaho n'abaganga iyi ndwara ikwirakwizwa no gukora ku maraso n'amatembabuzi y'abantu bayirwaye ntabwo ikwirakwizwa binyuze mu mwuka icyo nabyo turaza kubireba iby'iyi ndwara nyuma turacyari gusoma itangazo uwo ari we wese wagaragaza ibimenyetso byayo ari byo kugira umuriro mwinshi umutwe ukabije kuruka kuribwa mu mitsi cyangwa se mu ngingo cyangwa kuribwa mu nda yahamagara ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kuri nimero 114 cyangwa akegera ivuriro rimwegereye ministeri y'ubuzima ikomeje gukurikiranira hafi iki kibazo kandi irakomeza kubagezaho amakuru ajyanye n'iyi ndwara abaturage barasabwa gukomereza imirimo yabo birinda kandi bakaza ingamba z'isuku iri ni itangazo risohowe na ministeri y'ubuzima yo mu Rwanda batubwira ngo mu Rwanda hamaze kugera virusi yitwa Marburg iyi virusi bita Marburg nuko ngo hano leta cyangwa se muri itangazo baratubwiye ngo murasabwa gukomereza imirimo yanyu mwirinda kandi mukaza ingamba z'isuku mwongera ikintu cy'isuku
iyi virusi rero itandukanye na bwa virusi bwagiye mwumva mu myaka yashize hirya no hino. Niba babwira ngo iki cyorezo cya Marburg nicyo tugiye kureba, ubundi iki cyorezo cyandura gute, cyica gute, cyaje gute, ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe kuri YouTube channel yanyu Rock Entertainment, wenda kugira ngo mugabanye ya mikino nk'iyo nagiye mbona mwari mufite mu cyorezo byagiye bigaragara mbere. Iyi virus rero ministeri y'ubuzima imaze kutubwira ko yageze mu Rwanda, bayita ngo ni Marburg virus. Iyi Marburg virus, iyi virus ubundi ni virus gatiki. Iyi virus iteye ite, ifata ite? Iyi virus bita Marburg ni cyorezo ki kidasanzwe, ni icyorezo kibi cyane. Iyi virus ubundi bakunze kuyita ngo ni mubyara wa Ebola. Ebola yo ngira ngo muzi ukuntu yica, muzi ibimenyetso byayo, muzi ukuntu ifata, mwagiye mubyumva kenshi, muzi ko nta n'umuti igira itizihuhura itwara abantu. Ebola murayizi byayo. Iyi virus yamaze kugera mu Rwanda batubwiye yitwa Marburg, niyo ngiye ndi kukubwira. Iyi virus bayita mubyara wa Ebola. Iyo bavuze ngo umuntu ni mubyara wundi, baba bafitanye isano, baba benda gusa. Bega ni ibintu nawe uzi neza mubyara wawe, hari n'igihe mubyara wawe mwamusa ku buryo umuntu ashobora kugira ngo muravukana mu ndimwe. Iyi virusi yageze mu Rwanda Marburg ni mubyara wa Ebola, niko bayita, niko bayitazira. Ubundi virusi zibaho ku isi pe, virusi zibaho, ariko virusi zirutanirwa cyangwa se n'indwara zose. Virusi hanini zitandukanira mu buryo zicamo, cyangwa se iyo uyirwaye uyikira bingana gute. Abenshi barayikira cyangwa benshi barapfa. Ibyo ngibyo nibyo bigenda bigaragaza ubukana bwa virusi. Kugira ngo nk'urugero rwa mbere nabanza kubaha, urabona iriya virusi tumaze iminsi tuvuyemo yitwaga ngo ni corona, iriya yaciye ibintu. Iriya virusi yaciye ibintu hirya no hino, ibintu byose bigafunga, ibintu bigahagarara. Iriya bita ngo ni COVID-19. Iriya virusi abantu bayanduye bibabara ko ubundi rimwe n'ibice bine ku ijana by'abanduye COVID-19 cyangwa se corona nibo bapfa. Biga n'abantu bake cyane. Iyo ni imibare y'abanyesiyanse n'inzobere. Rimwe n'ibice bine ku ijana by'abanduye virusi ya COVID-19 nibo bakunze gupfa, ariko urumva ko yica abantu bakenya ugereranije. Kugira ngo wumve ukuntu corona yica bake, ni ukuvuga ngo typhoid, iriya ndwara muzi bita ngo ni typhoid. Ubwo turi kurebera hirya no hino ku isi muri rusange, ntabwo ari ukuvuga ngo ni mu gihugu kimwe, ku isi muri rusange yose typhoid abayanduye 15% ku ijana nibo yica. Urumva ko typhoid babaza ubukana bwayo, ahubwo buruta ubwiyo ngiyo narimba bwimere. Iyo babirebye turacyakomeje. Mu gihe iyo umuntu arwaye igituntu cyangwa se abantu barwaye igituntu, abagera kuri 43%, siyansi igaragaza ko aribo bantu bakunze gupfa. Ni ukuvuga ngo ku ijana abantu bagera kuri 43% barwaye ino virusi y'igituntu bakunze gupfa. Uzi none iyi virusi turi kuvugaho ya Marburg, abantu bayirwaye. Iyi virusi yitwa Marburg turi kuvuga uyu munsi wa none batazira mubyara wa Ebola, abanduye iyi virusi ya Marburg 90%. Iki cyorezo ni kibi cyane. Ubwo iheruka gufata ahantu nyine igasaza isi, abantu bakavuga ati Marburg yateye, aho yageze iki cyorezo cya Marburg 90% ry'abayanduye barapfa, akarokoka 10%. Ngo ibi ndi kubikubwira kugira ngo umenye ububi bw'iyi ndwara. Minisante nikomeza kukubwira ingamba ukoresha cyangwa ugenderaho, utaza kubizanamo imikino nk'ibyo nabonaga mukora muri cya gihe bababwiraga ati corona. Yego, koko corona yica bake, twabibonye igipimo cyayo yiciraho. Ariko iyi ndwara yateye yitwa ngo ni Marburg, iyo 90% by'abayanduye ubundi barapfa. Tugiye kuyinjiramo tumenye ibyayo neza, kuko icyorezo bamaze kutubwira ko cyageze mu gihugu, tugomba kugisobanukirwa n'ukuntu tugomba kukirinda, ntabwo tugomba kuba twaca ku ruhande ubukana bwacyo, kuko kumenya ubukana bwacyo nibyo bituma twirinda cyane. Ikintu cya mbere ugomba kubanza kumenya kuri iyi ndwara, nta muti igira. Ubu tuvugana nta muti uragaragara ku isi wavura iki cyorezo cya Marburg. Wenda reka tubanze duhere ku bimenyetso bikwereka ko warwaye iyi ndwara. Wenda ushobora kubyiyumvamo ibyo bimenyetso ko bifite, cyangwa ukabona uwo mubana cyangwa uza bifite, ukaba wahamagara ya nimero twabwiwe na Minisante. Mbere na mbere, ikimenyetso cya mbere ugira iyo wamaze gufatwa n'iyi ndwara ya Marburg, ugira umuriro mwinshi, ugatangira kuribwa n'umutwe cyane, ugatangira kubabara mu mitsi cyangwa se mu ngingo, ugatangira kubabaramo cyane, ndetse hagakurikira kuruka cyane, hagakurikira kuribwa mu nda, ndetse bikanavugwa ko ngo iyo iki cyorezo cyamaze kukugeraho nyuma y'iminsi mike cyane ishoboka, utangira no kugira diyare yo ku rwego rwo hejuru. Ndetse bikavuga ko ngo ibyo bimenyetso iyo bikomeje kugaragara, umuntu akomeza kugenda aremba nyuma, ngo ari bwo bivugwa ko ngo bamwe mu barwayi bagiye bayigaragaraho bagiye bapfa bari kuva amaraso mu maso, bava amaraso ahantu hitwa ko hasa nk'aho hari umwenge ku mubiri wabo. Niko iki cyorezo ngo kijya cyica abantu.
bivugwa ko ngo abantu benshi bamaze kurwara iki cyorezo cyangwa se bafashwe n'iki cyorezo byagiye bigaragaraho cyagiye gifata hirya no hino ku isi, bivugwa ko ngo abantu benshi batangira kubura amaraso, amaraso bakayabura ku buryo hagati y'iminsi 8 n'iminsi 9 urwaye kino cyorezo akenshi akunze kuba yamaze gupfa, kuko nta muti waruvura kino cyorezo cya Marburg. Hagati y'icyumweru n'iminsi 9 urwaye ino Marburg virus aba yamaze gupfa cyangwa se ari gupfa ari mu marembera. None iki cyorezo bikavugwa ko nta muti uragaragara ukivura, hawe hari niko kuri guhari nyine nta muti uvura iki cyorezo cya Marburg. Bivugwa ko ngo umuntu urwaye iki cyorezo kwa muganga bagerageza nyine kuguha ubuvuzi bw'ibanze, kukwitaho, kugerageza gukumira nyine bakwitomora ukanya, ari byo bavuga ngo bakunza ari kuba bari guhangana n'umuvuduko w'amaraso yawe bakongerera oxygene. Ibyo nibyo nibyo akenshi kwa muganga baba bari kugufasha. Ikindi no kugutera amaserumu nyine nibyo bari kugerageza kugufasha, ariko nta muti uzwi uvuga ngo uragenda bayite bagutera nimba ari mu rushinge nimba ari mu binini icyorezo kirakiza, uwo muti wo ntawe uhari. Niyo mpamvu no mu itangazo twasomye bagiye batubwira ati ubu hatangiye hirya no hino mu bitaro ngo mu bitaro hirya no hino bashyize ingamba zo kuyirinda no kuyikumira mu gihe abarwayi bari kwitabwaho, kuko ngo bari kwitabwaho nyine baba hafi babakorera ibyo byose nsa nkaho umubwiye, kuko nta muti nabo bafite wo kubaha ngo barayikijije, ntawe uhari birazwe ku isi. Byose mba ndi kubikubwira kugira ngo muze kugenda gake ingamba zose bari buze kubabwira ababishinzwe minisante, ibyo bigo bindi bishinzwe kukumenyesha uko twitwara mu gihe turi kwirinda ibi bintu, muze kuzana ya mikino yawe imwisanzwe, muze kubigendamo gake kandi mwubahiriza ingamba zose bari bubabwire, kuko iki cyorezo ni kibi cyane. Iki cyorezo nanone ngo uburyo cyandura, iki cyorezo ngo cyandurira ahanini mu matembabuzi y'umubiri wacu, kwa kundi umuntu ashobora kuza akagukoraho ayo matembabuzi, ayo macandwe, ibya bintu byanyu by'isomana mugenda musomana n'abo mubonye. Ikindi gukora mu maraso y'uwanduye, maraso y'uwanduye buriya nayo ahita byihutisha, cyangwa se urumva umurwayi aba ari kurukarira igihe umuntu ashobora kuba yakurukaho akwegereye, ibintu nk'ibyo byose bijyanye n'amatembabuzi ni iki cyorezo ubundi ngo gikunze kwandurira. Ndetse bakavuga ko ngo n'inkari z'urwayi nazo zishobora kuziramo iki cyorezo, urumva ni amatembabuzi muri rusange. Bakavuga ko ngo iki cyorezo ubundi ngo cyagiye gikunda kugaragara ngahantu ahantu mu byaro kera, wasangaga nta mazi ahari nta n'ibikoresho by'isuku bihari bihagije, ariyo mpamvu uyu munsi wa none mu itangazo dusomye rya minisante bakubwira ngo murusheho gukaza isuku, mwebwe muri kunyumva muri kano kanya murusheho gukaza isuku. Bikavuga ko ngo iki cyorezo ahantu cyagiye gitangira kugaragarira ngo bamwe mu baganga umuntu yazaga yirwaye nabo kubera kutamenya ukuntu bakira umurwayi cyangwa se nari ibikoresho bihagije by'isuku bafite n'iki, ugasanga nabo ubwabo bahise banduzwa n'abarwayi bakiriye. None iki cyorezo ngahantu giteriye ubwoba, nakubwiye ngo abantu barwaye iki cyorezo 90% ry'abakirwaye barapfa kirabica, ariko rya 10% ry'ababashije kugikira bakakirokoka, ngo gishobora gusinzirira muri bo kikaba gisinziriye muri bo nyine, kuko bo ntago barakirokotse ntago cyabishe. Noneho ngo nyuma y'amezi make cyangwa se y'ukwezi cya cyorezo cyasaga nkaho kiri dormant muri bo, kikaba cyakongera gutangira kugara, bo bakaba babasha kucyanduza abandi bantu benshi bagiye batandukanye. Urumva iki cyorezo ko gifite n'uburyo gishobora kwihishamo, ngo bakavuga ko abo bantu bashobora kucyanduza abandi binyuze nko muri ya mibonano mpuzabitsina idakingiye, cyangwa se ugasanga nk'umugore utwite abyaye umwana arakimwanduje kuko yigeze gukirokoka, n'ubwo ngubwo ni mu mashereka. Ibi byagiye bigaragara ko bamwe mu barwayi bamaze gukira kino cyorezo, akenshi urumva kiba kimeze nk'aho cyasinziriye muri bo, ntabwo kiba kimeze nk'aho kigiye burundu, ngo nyuma y'amezi make ngo nibo bongera bakagenda, ugasanga batabizi nabo ubwabo bongiye kumera nk'aho bagisubije mu bantu binyuze ubwo buryo nakubwiye. Ngo bisaba gukurikiza inama zose, cyane cyane nimba uzi ko wigeze kukirwara nkuko bari kukwitaho, ukaba wakira ugakomeza ugakurikiranwa pana cyangwa se ukagendera ku ngamba baguhaye ugomba kugenderaho. Nanone ngo ikindi kibazo cy'iki cyorezo ukuntu ububi bwacyo, umuntu ashobora kwandura kino cyorezo hagati y'iminsi 2 icyorezo kikaba cyamaze kugaragara mu mubiri we, n'indwara igatangira kumukubita hasi cyangwa se ibyo bimenyetso byose nakubwiye bikagaragara hagati guhera ku minsi 2 cyangwa se guhera umunsi yanduriye haciye iminsi 2, ibimenyetso bishobora gutangira kugaragara nyine abaganga na ukabohamagara ukavurwa gutyo bigakunda. Ariko ikindi iki cyorezo ngo hari abantu kigera mu mibiri ari nabo benshi, ukabana nacyo utabizi, ukaba uri kugikwirakwiza mu bantu utabizi, weho kikazakugaragaraho nyuma y'ibyumweru 3 ubundi kigaragara hagati y'iminsi 2 no kugeza ku minsi 21. Bivuze ngo ushobora kubona uyu munota nta bimenyetso biri kukugaragaraho, ariko mu by'ukuri gifite kizagaragara nyuma y'ibyumweru 3
uko wagifashe uyu munsi bivuze ngo ugomba kwirinda mu byo ukora guhura n'abantu uburyo ugenda ukorakora ku bantu n'ibyo byose nababwiye yanduriramo ukabigendamo gake urumva ni icyorezo ushobora no kurwara utabizi rwose kubera umubiri wawe ukuntu umeze ukaba uri mu bantu ujya mu tubari ukora ku bantu ujya mu bakobwa cyangwa se mu bahungu ibintu nk'ibyo ngibyo muri ayo matemba buzi nababwiye byose ugasanga abo bose warabanduje kuko ugifite muri weho weho kikazakugaragaraho nyuma y'ibyumweru bitatu ku buryo ari nabo ushobora kucyanduza bigo kikabagaragaraho muri ya minsi ibiri hafi aho ngaho weho kitarakugaragaraho bivuze ngo ni icyorezo cyo kugendera gake tugakurikiza inama bari buze kutubwira n'izindi ngamba zose bari butubwire wenda zadufasha kugira ngo turebe ko iki cyorezo twakomeza kugikumira no kugihashya reka mbabwire ngo kora subscribe aho hasi ndashe twikomereza n'izindi nkuru narakubwiye ngo ni byiza gukora subscribe kuri iyi channel kuko ibintu byose by'ibanze byihutirwa bidufitiye akamaro ahanini bikunze kubanza guca kuri YouTube channel yanyu icyo nabijeje icyo mutazasanga namwe murakiza nanone kandi iki cyorezo cya Marburg iki cyorezo ubundi cyagaragaye bwa mbere ku isi cyangwa se cyavumbuye mu mwaka w'1967 aho hari mu Budage mu gihe witwa n'ubundi ngo ni Marburg n'icyo cyorezo cyagaragaye icyo gihe abantu bagera kuri 31 nibo babanje kwandura kino cyorezo barindwi muri bo bayita bapfu abo barindwi bapfuye kandi bishwe n'iki cyorezo bari abakozi bakoraga muri laboratwari icyo gihe bari abaganga umwe muri bo nanone abo bapfuye yari umwe mu bo mu muryango witaga kuri uwari urwaye amwitaho ku burwaje umuntu nawe kiramwataka nawe kiramwica tuvuga ko ngo iki cyorezo ngo cyagaragaye ubundi muri uwo mujyi cyazanywe mu nkende zitwa ngo zino bita ngo ni African Green Monkeys ni inkende zari zaturutse mu gihugu cya Uganda ubundi iki cyorezo iyo bari kukivuga bavuga ko gikomoka mu gihugu cya Uganda nubwo bwa mbere cyabanje kugaragarira muri uwo mujyi wa Marburg ariyo mpamvu bakita Marburg virus nk'ibwo kiriya virusi duherutse gucika bayita ngo ni Wuhan virus iki cyorezo cyagaragaye mu nkende zo muri Uganda zajyanywe icyo gihe mu Budage izo nkende nizo zagaragaweho icyo cyorezo ko zikwirakwiza urumva ko iki cyorezo iyo bakuru yaho gikomoka ni mu gihugu cy'abaturanyi muri Uganda bamwe uzumva kubwira ngo gikomoka muri Uganda ariko ukumva baracyita ngo ni Marburg virus icyo cyizo nkende bari bazizanye bari kuzikoraho ubushakashatsi aho bari bari kugerageza gukora polio vaccine kavuga ko abo bantu bari bari gukora ubushakashatsi kuri izo nkende baje gukora ku maraso yazo urumva bari kuzikora ubushakashatsi ku matemba buzi yazo ari uko icyorezo cyatangiye kubinjiramo kuko ngo uwakoze ku maraso yari ari gukorera autopsy nkende amaze kuyibaga ari uko yakoze ku maraso yayo nanone inkende buriya ntago inkende urumva uwo mwaka turi kuvuga mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na inkende ngo ntago ari ikintu gikunze kurwara virusi nticite gipfa inkende akenshi iyo zirwaye virusi zihita zipfa byihuse cyane zipfa vuba cyane urumva ntago inkende zari zagaragaragaho ibimenyetso by'iyo virusi nk'uko twayibabwiye arizo zavanywe muri Uganda zirembye ngo zigende zigere mu Budage bazagira igihe cyo gutangirira ubushakashatsi izo nkende zikirembye zitarapfa ntago ari uko byari bimeze ahubwo haje kugera igihe abazaga kugura inkende muri Uganda cyangwa se kuzitwara ngo bajye kuzikora ubushakashatsi bakavuga ati twebwe dutwara inkende nzima bibona ko inkende ari nzima zifite akabaraga nyine ari inkende ihagaze neza iri gukina isimbuka ifite agatege bivuze ngo bari Abadage bakoraga ubushakashatsi baje kugura izo nkende ntabwo bari kugura inkende zirwaye babibona oya niyo mpamvu ngo abagurishaga izo nkende bari bafite akarwa bajyanagaho bambukaga iriya raki ya Victoria bakajyana izo nkende ku kirwa bagasiga izo nkende kuri icyo kirwa noneho kuko babonaga ntagatege zifite zirwaye zirembye noneho ngo nyuma y'igihe bakazagaruka kuri icyo kirwa kureba zimwe mu nkende zisa nk'aho ari nzima ubwo ni inkende zabaga zarokotse ya virusi nkuko nakubwiye ngo urwaye iki cyorezo hari ushobora gukirokoka hari abakirokoka noneho izo nkende zabaga zakirokotse zimeze nka kwa kundi n'umuntu nakubwiye wakirokotse icyorezo kiba kikiri muri we ariko gisinziriye ku buryo ashobora kukijyana ahandi hantu akaba yacyambuza abandi izo nkende rero bivuga ko ngo ubwo abo barobyi bagurishaga izo nkende basubiraga ku kirwa gufata za nkende hari izabaga zamaze gupfa babona ko zirwaye izabaga zarokotse cya cyorezo zikijije nizo bafashe baragurisha urumva baziguze bazijyanye ubona ari inkende nzima ariko mu by'ukuri cya cyorezo cyari kikizirimo nka kumwe nabikubwiye ku muntu ubashije kurokoka iki cyorezo ko nyuma y'amezi ashobora kuzongera agashiduka ari gucyanduza abandi bantu atabizi niko byagenze izo nkende nazo bazitwaye bazi ngo ni nzima babibona ziri muri forume nziza zimeze neza zirakina zifite agatege ariko zigezeyo batangiye gukora ubushakashatsi zibanduza cya cyorezo bigaragara ko ikindi cyagiye kigaragaraho iyi virusi si inkende gusa nanone ngo iyi virusi yaje kongera kugenda igaragara muri Afurika mu bice bimwe na bimwe byo muri Afurika aho twavugamo nka Congo n'ahandi mu ducuramo bita ngo ni Besetas Bats uducuramo nyine
twagiye tugaragaraho gutwara iyo virus kuko ngo ducurama twinshi mu bice bimwe bya Afurika usanga ari twinshi cyane tuyikwirakwiza cyane. Uducurama ni two akenshi kunze no kumva batwita ngo ni dog faced fruit bats niko bakunze kutwita uzatubona. Umugore umwe witwa Michelle Banzi ni umugore ukomoka muri Colorado. Mu mwaka wa 2007 yasuye igihugu cya Uganda asura n'abajya basura amakafe ubuno buvumo. Ubuvumo bwinshi burabuba mu bucurama. Ubucurama bukunda mu buvumo. Vuga ko umugore ngo yasuye ubuvumo ubwo buvumo bukaba burangwamo bwa bucurama. Ego, bats. Babusanze bwitwa fruit bats. Ubwo bucurama uba muri ubwo buvumo yari yasuye muri Uganda asura ahantu henshi yagiye asura amaparike menshi muri Uganda n'andi yadatandukanye ageze mu asubiye iwabo nibwo yaje kurwara icyo cyorezo amara iminsi igera muri 12 bari kumwitaho nk'ibyo byose babwiraga ngo abarwayi bari kwitabwaho nibyo koko umurwayi yitabwaho akaba yakira kuko icyo cyorezo nubwo nakubwiye ngo cyica 90% ariko ubundi bahera kuri 23% bashobora kwati 23% by'abakirwayi barapfa kuzamuka kugeza kuri 90% by'abakirwayi. Umugore bivuga ko ngo yaje kukirokoka nyuma y'iminsi 12 ari kwitabwaho. Michelle Kusanago yari yaje wenyine bivuga ko mugenzi we bari batemberanye ukomoka muri Netherlands we yaje gupfa yishwe n'iki cyorezo gusa mugenzi we arakirokoka. Iki cyorezo cyasakuje cyane mu mwaka wa 2005 ubwo iki cyorezo cyageraga mu gihugu cya Angola. Icyo gihe hapfuye abantu bagera kuri 227 bapfuye muri Angola. Icyo gihe ibigo bishinzwe ubuvuzi hirya no hino ku isi byarahagurutse bagerageza kureba ukuntu baza muri Angola gukumira icyo cyorezo kuko cyari icyorezo gisa nkaho cyabateye ubwoba. Iki cya Marburg turi kuvugaho kugira ngo abakurikiraga amakuru muri 2004 na 2005 muzi ukuntu byasakuje cyane mu gihugu cya Angola bavuga ngo hari icyorezo kiri kumara abantu cyenda kumera nka Ebola ariko ntabwo ari Ebola. Icyo kikingiki mwaka wa 2021 ahitwa muri Guinea n'iki cyorezo kigeze kongera gusa nk'ikivugwaho gisa nk'igisakuzo bavuga ati hagaragaye Marburg iyo virus icyo giye gusa nk'ikigaragara. Indi reka dukomeze dutegereze turebe turaza gukomeza kugenda tureba aho biri kutuganisha gake gake dukomeza kwirinda turakomeza twumve n'inama batugira ngo tuzikurikize turebe ko twabasha kuramira amagara yacu. Ciao ciao.